Sirarabije uburabyo, uburabyo bureze, urampamagara ngo ngende, gende sorome. Sirarabije uburabyo, uburabyo bureze, urampamagara ngo ngende, gende sorome. Ambwira ko ngunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri zo nibwira, zamutegereza sizarambirwa. Hagarare mu bibaya no mu mpinga z'imisozi, ubabwira aya magambo, iyo tuja ntiturahagera. Haleluya, turabakiriye mwese abadukurikira kuri Kababu Online TV. Turabegereje muri uyu mwanya kugira ngo dutaramane. Imana muje ibaheze umugisha kandi Imana ibiteho. Reka twegereze Imana kuko niyo idushoboza. Imana nziza iri mu ijuru, niwe Mana yonyine tuziringira. Haleluya, tuje imbere y'amaso yawe muri uyu mwanya, tuje kukuramya no kuguhimbaza, tuje kuvuga imirimo n'ibitangaza udukorera umunsi ku munsi. Izina ryawe rihabwe icubahiro Mana. Ibyaremwe biguhimbaze, ibyaremwe bigusingize, kuko uri Imana ikomeye. Bana natwe muri uyu mwanya, utugirire neza. Buri wese uzakurikirana iki gitaramo azahezagirwe Mana, uzamuhereza umugisha, uzamuhe gusubizwa mu izina rya Yesu. Turakwegereje kugira ngo dusange kandi udufashe mu izina rya Yesu. Lazaro alikuwa kaburini, kumepita siku 4. Yesu alipita, Lazaro akafufuka. Lazaro alikuwa kaburini, kumepita siku 4. Yesu alipita, Lazaro akafufuka. Lazaro alikuwa kaburini, kumepita siku 4. Yesu alipita, Lazaro akafufuka. Watu walishangaa kumuona Lazaro akifunguliwa sana na kuanza kutembea. Jameni, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Bwana asifiwe sana. Ariko Yesu arakomeye. Lazaro alikuwa kaburini, kumepita siku 4. Yesu alipita, Lazaro akafufuka. Lazaro alikuwa kaburini, kumepita siku 4. Yesu alipita, Lazaro akafufuka. Watu walishangaa kumuona Lazaro akifunguliwa sana na kuanza kutembea. Jameni, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Twabonye imbaraga z'Imana. Nyamuneka Mana, tabara itorero. Ubu abantu benshi barasinziriye, amagare yabo ari ku miryango, ategereje umugeni. Nyamuneka Mana, tabara itorero. Ubu abantu benshi barasinziriye, amagare yabo ari ku miryango, ategereje umugeni. Komera ushikame kandi wihangane, urugendo rwawe Imana iraruzi. Dore marayika azanye imbaraga, dukomere mu rugendo. Komera ushikame kandi wihangane, urugendo rwawe Imana iraruzi. Dore marayika azanye imbaraga, dukomere mu rugendo. Mana ihabwe icubahiro, uhabwe icubahiro Mana. Nubwo umuntu yotega indege akihuta, ntiyongera ku mutima wundi, ariko ibikorwa akora byakujana bikakugeza mu marembo y'umutima we. Nubwo umuntu yotega indege akihuta, ntiyongera ku mutima wundi, ariko ibikorwa akora byakujana bikakugeza mu marembo y'umutima we. Niwumva burya bakwise umuntu, ntabwo ari igihagararo. Niwumva burya bakwise umuntu, ntabwo ari igihagararo. Umuntu usuye umuntu, umuntu ni umuntu. Niwumva umugore bamwise umugabo, burya n'ibikorwa bye. Umuntu usuye umuntu, umuntu ni umuntu. Niwumva umugore bamwise umugabo, burya n'ibikorwa bye. Ariko bigizi wa Yesu, Mana izigufasha papa. Numvise aho umuntu bamwita igisimba, abandi bati ni inyamaswa muntu, bati ni igikoko, bati nico nazi. Byaneye kwibaza ivoni ivano yabyo we, byaneye kwibaza ivoni ivano yabyo. Uwatwise amazina yatwise izina rimwe, ejo waturemye jewe nawe yatwise umuntu. Niwumva burya bakwise umuntu, ntabwo ari igihagararo. Niwumva burya bakwise umuntu, ntabwo ari igihagararo. Umuntu usuye umuntu, umuntu ni umuntu. Niwumva umugore bamwise umugabo, burya n'ibikorwa bye. Mana ihabwe icubahiro we. Dore ko Mose apfuye, umuyobozi w'uru rugendo, Kalebu na Yoshuwa nabo ntibakiriho, ariko dufite ubaruta. Yesu niwe ubaruta we. Hari abashakira ibisubizo mu bakomeye b'isi, ariko nabo bifashe ku matama. Imiryango mpuzamahanga yabuze ibisubizo, abaganga bashobora gutanga ibisubizo bibi. Yo, Yesu niwe ubaruta. Yesu ariho, bavandimwe. Umva ukuntu yavuze kandi: abigishwa begera Yesu, baramubwira bati: "Sezerera abantu batahe, umunsi urakuze, inzara itabica, kandi dore turi mu butayu. Nyamuneka Mwami, basezerere batahe, inzara yo mu butayu, imbeho yo mu butayu, izuba ryo mu butayu. Nyamuneka Mwami, basezerere batahe." Yesu arababwira ati: "Nimubagaburire." Baramubwira bati: "Tugende tubahire, icyakoze hari amafi abiri n'imigati itanu." Arababwira ati: "Birahagije, nimubicaze, birahagije, nimubicaze, birahagije." Ariko urakomeye Mana, urahambaye Kristo we, urakomeye, urakomeye. Amaraso yose y'intama, y'ihene n'ay'inyoni n'amapfizi by'Abayuda, byose ntacyo byatumariraga, kuko twe nta burenganzira twari tubifitiye na gatoya. Twari twaramaze gucibwa iteka ryo gupfa. Niba hari umugabo warenganye ku bwanjye, Yesu yararenganye. Mu mategeko y'Abayuda ntibyari byemewe gufata umunyabyaha 12 zirenga. Yafashwe n'abatambyi bakuru mu mwanya wa polisi. Mbega akarengane! Bamukubise inkoni ataratsindwa n'urubanza, nabyo ntibyari byemewe. Yaciriwe urubanza n'abacamanza batatu, kandi baragombaga kuba 23. Bamukubise inkoni ataratsindwa n'urubanza, nabyo ntibyari byemewe. Bagukubise bakora n'inkoni ibabaza, bakwambitse ubusa, bakurega ibinyoma, baragushinyagurira kandi bakubeshera. Niki cyatumye utikiza kandi ijambo ryawe rikiza? Mbese ko ari kuvuga rimwe, umuriro ukamanuka bagasha. Iyongera kuvuga, ingabo zikamanukira rimwe. Ibyo byose warabiretse kugira ngo uncungure, ibyo byose warabiretse kugira ngo uncungure. Mana we, urakomeye. Yararenganye we. Mu mategeko y'Abayuda ntibyari byemewe gufata umunyabyaha 12 zirenga. Yafashwe n'abatambyi bakuru mu mwanya wa polisi. Mbega akarengane! Bamukubise inkoni ataratsindwa n'urubanza, nabyo ntibyari byemewe. Yaciriwe urubanza n'abacamanza batatu, kandi baragombaga kuba 23. Hagarare mu bibaya no mu mpinga z'imisozi, ubabwira aya magambo, ko iyo tuja tutarahagera. Hagarare mu bibaya no mu mpinga z'imisozi, ubabwira aya magambo, iyo tuja ntiturahagera. Hagarare mu bibaya no mu mpinga z'imisozi, ubabwira aya magambo, iyo tuja ntiturahagera. Babanza amahema mu butayu we, muhiga imihigo ko mutazibagirwa. Babambye amahema mu butayu yo, muhiga imihigo ko mutazibagirwa. Banditse ibitabo by'inzibutso, muhiga imihigo ko mutazibagirwa. Banditse ibitabo by'inzibutso, muhiga imihigo ko mutazibagirwa. Ndasubiramo. Babambye amahema mu butayu we, muhiga imihigo ko mutazibagirwa. Babambye amahema mu butayu yo, muhiga imihigo ko mutazibagirwa. Banditse ibitabo by'inzibutso, muhiga imihigo ko mutazibagirwa. Benshi bageze i Kanani, banyerera mu mihanda yabo baragwa, abandi bageze mu bisubizo, bibagirwa intego y'urugendo. Benshi bageze i Kanani, banyerera mu mihanda yabo baragwa, abandi bageze i Kanani, bibagirwa intego y'urugendo. Ubabwire bakomeze bagende, urugendo ruracakomeje, ntiturashika, ntiturashika we, ntiturashika. Mana nziza we, uturinde kwibagirwa Mana. Babambye amahema mu butayu yo, muhiga imihigo ko mutazibagirwa. Banditse ibitabo by'inzibutso, muhiga imihigo ko mutazibagirwa. Benshi bageze i Kanani, banyerera mu mihanda yabo baragwa, abandi bageze mu bisubizo, bibagirwa intego y'urugendo. Habwa icubahiro Mana, ndagushimiye. Macara we, Imana iguhe umugisha papa. Ibitangaza Mana wakoze, twabihwanya nande muri iyi si. Waturize intambara zikomeye, ubwo abanzi bari baduhagurukiye, imigambi yabo kwari ukuturimbura. Mana uraturinda, imigambi yabo kwari ukuturimbura. Mana uraturinda. Ibitangaza Mana wakoze, twaguwanya nande muri iyi si. Waturize intambara zikomeye, ubwo abanzi bari baduhagurukiye, imigambi yabo kwari ukuturimbura. Mana uraturinda. Imigambi yabo kwari ukuturimbura, Mana uraturinda. Umva we, wibuke wa munsi mu Minembwe ku Rusizi wakoze ibitangaza bikomeye, ubwo abantu bari bacitse igikuba, Mana waragaragaye. Ubwo abantu bari bacitse igikuba, Mana waragaragaye. Wibuke wa munsi muri Byura ikaremi wakoze ibiyambaye, waduciriye inzira mu butayu, Mana reka tugushime. Waduciriye inzira mu butayu, Mana reka tugushime. Waduciriye inzira mu butayu, Mana reka tugushime. Uhabwe icubahiro Kristo. Irarabijura byo uburabyo bureze, urampamagara ngo ngende ngende nsorome. Sirarabijura byo uburabyo bureze, urampamagara ngo ngende ngende nsorome. Sirarabijura byo uburabyo bureze, urampamagara ngo ngende ngende nsorome. Maua, maua, maua yo, maua, dunia yajaa maua, yajaa maua, yanivutia niende niyachune maua. Dunia yajaa maua, yajaa maua, yanivutia niende niyachune maua. Dunia yajaa maua, yajaa maua, yanivutia niende niyachune maua. Isirarabije uburabyo, uburabyo bureze, urampamagara ngo ngende ngende nsorome. Isirarabije uburabyo, uburabyo bureze, urampamagara ngo ngende ngende nsorome. Nubwo burabije kandi ari bwiza, nubwo burabije we kandi ari bwiza, siko ari ubw'igihe gito. Bukubaha ubusambanyi bureze, ubujura bureze, inzangano n'ishari, si ibyo byonyine. Wasiwendeka sindi uwawe, mfite ikindi gihugu, uraca mfata ingendo. Wasiwendeka sindi uwawe, mfite ikindi gihugu, wasiwe uraca mfata ingendo. Habwa icubahiro Mana. Nasezeranye n'aya maso yanjye, nasezeranye n'aya maso yanjye, none se nabasha ntewe kwifuza icaha, none se nabasha nte kwifuza ikibi, none se nabasha nte kwifuza icaha, none se nabasha nte kwifuza ikibi, none se nabasha nte. Kwifuza icyaha, none se nabasha nte kwifuza ikibi? Mu buzima hari byinshi tubona tukabifata nk'ibisanzwe, rimwe na rimwe tukumva ko byari bikwiye no kubaho. Nyamara burya hari Imana isumba byose ibikora, yitwa Uwiteka Nyiringabo, ashimwe. Amatwi yacu yumvise byinshi, n'amaso yacu yabonye byinshi, intambwe zacu yazaguriye kumukorera. Icyakora n'imbabazi agira nizo zituma tumukunda, imbere ye niho hari byose twifuza. Uwiteka ashimwe, ashimwe. Uwiteka ashimwe, ashimwe. Icyo gituma umutima wanjye utazatinya na gato, utazareka ubugingo bwanjye ngo buzimire burundu. Ibyo yakoze nibyo biduha ibyiringiro byuzuye, kuko n'ibisigaye byose azabikora. Icyo gituma umutima wanjye utazatinya na gato, utazareka ubugingo bwanjye ngo buzimire burundu. Ibyo yakoze nibyo biduha ibyiringiro byuzuye, kuko n'ibisigaye byose azabikora. Ariko Imana ni nziza. Icyo gituma umutima wanjye utazatinya na gato, utazareka ubugingo bwanjye ngo buzimire burundu. Ibyo yakoze nibyo biduha ibyiringiro byuzuye, kuko n'ibisigaye byose azabikora. Muhabwe icubahiro Mana. Amaso yacu yabonye byinshi, amatwi yacu yumvise byinshi, intambwe zacu yazaguriye kumukorera. Icyakora n'imbabazi agira nibyo bituma tumukunda, imbere ye niyo hari byose twifuza. Uwiteka ashimwe, ashimwe. Uwiteka ashimwe, ashimwe. Wibuke Mana amasengesho basogokuruza basengeye imurenge, amajoro menshi bapfukamye mu mazi. Ibyo byose Mana ubyibuke, abapfakazi b'inzirakarengane batataniye mu misozi itandukanye. Wibuke Mana amasengesho basogokuruza basengeye imurenge, amajoro menshi bapfukamye mu mazi. Ibyo byose Mana ubyibuke, abapfakazi b'inzirakarengane batataniye mu misozi itandukanye. Mana wadutabara mu minsi ya kera, nanone uzaturengere kugeze kugupfa. Kera bakwiringira bari mu mahoro, tugufite nitwifuza undi murengezi. Ubwoko bwawe Mana yacu ubwibuke, uburemere indi migambi, imigambi misha. Ubwoko bwacu Mana we, haleluya, ubwibuke, uburemere indi migambi, imigambi misha. Ubwoko bwawe Mana yacu, ubwibuke, uburemere indi migambi, imigambi misha. Dusange Mana, ureke mvuga imbaraga z'uyu mukunzi wanje we, mvuge no gukomera k'uyu mukunzi wanje, ureke mvuga ibigwi by'uwo mwami wanje, ndavuga no gukomera k'uyu mukunzi wanje, ureke mvuga imbaraga z'uyu mukunzi wanje, mvuge no gukomera k'uyu mukunzi wanje, mureke mvuga ibigwi by'uwo mwami wanje, ndavuga no gukomera k'uyu mukunzi wanje. Mbese mvuga ukuntu yari intwari mu ntambara, umwanya waba muto cyane komeje kubivuga. Mbese mvuga uko yarwananye na Gidiyoni akanesha Abamidiyani. Oyigiye candenga nshuti komeje kubivuga, ariko ndavuga gatoya ku maraso ya Yesu. Mureke mvuga umwanya muto ku rupfu yapfuye, uwo yatewe imisumari yo mu biganza, aterwa indi misumari yo mu birenge, yambikwa ikamba ry'amahwa mu mutwe. Abantu benshi bavugaga yuko ngo yakubiswe n'Imana iramuvuma, abasore n'abakobwa baramwihakana bati yakubiswe n'Imana iramuvuma, abasore n'abakobwa baramwihakana bati yakubiswe n'Imana iramuvuma. Ariko siko byari biri, ahubwo yazize ibyaha byacu. Ahadi za Mungu zinasimama imara, ukiamini utaziona. Ahadi za Mungu zinasimama imara, ukiamini yoyo utaziona. Mungu si mtu ili aseme uongo, si mwanadamu ili ajutewe. Mungu si mtu ili aseme uongo, si mwanadamu ili ajute. Mbingu na nchi zote vitapita, neno la Mungu itadumu milele. Mbingu na nchi zote vitapita, neno la Mungu yoyo litadumu milele. Mwanamke atasahau mtoto wake anyonyaye kifuani mwake. Amina we, vitapita, neno la Mungu litadumu milele. Mbingu na nchi zote vitapita, neno la Mungu litadumu milele. Nimekuchora katika mkono wangu, usiogope, nasema Bwana. Nimekuchora katika mikono yangu, usiogope, nasema Bwana. Mbingu na nchi zote vitapita, neno la Mungu litadumu milele. Mbingu na nchi zote vitapita, neno la Mungu litadumu milele. Sinema hiyo itaonyeshwa kutoa ushuhuda kwa kila tendo analotenda mutu duniani we. Sinema hiyo itaonyeshwa kutoa ushuhuda kwa kila tendo analotenda mutu duniani. Watu wengi watalia, e Baba nisamehe, utaambiwa umechelewa, muda umekwisha. Ulipoishi ulimwenguni nilikupa muda wa kutubu dhambi zako, ukasema siku bado. Nimekuchora katika mikono yangu, usiogope, nasema Bwana. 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 Mana ziza urakomera uhambaye. Haleluya. Tuka geraho wibwira uti Imana ntikiri kumwe nawe. Tuka geraho wibwira uti Imana ntikiri kumwe nawe. Rambura ukuboko kwawe ka Petro uvuga uti Mwami ndarengewe. Rambura ukuboko kwawe ka Petro uvuga uti Mwami ndarengewe. Rimwe na rimwe Imana igisa nkaho itakiri kumwe n'ubwoko bwayo, aza abanyabwoba n'abatizera bagatera umusaraba umugongo. Rimwe na rimwe Imana igisa nkaho itakiri kumwe n'ubwoko bwayo, maze abanyabwoba n'abatizera bagatera umusaraba umugongo. Witinya yewe mwana w'umuntu, Mana ntabwo igitererana bayo. Ibyago iyo bigeze ku mukristo bimutera gukomeza urugendo. Ibyago iyo bigeze ku mukristo bimutera gukomeza urugendo. Uwiteka Imana muremyi w'isi n'ijuru yangiriye neza, sinzi uko nabivuga. Yankuye kure mu isayo y'ibyaha, maze ampa ubugingo bw'iteka. Uwiteka Imana muremyi w'isi n'ijuru yangiriye neza, sinzi uko nabivuga. Yankuye kure mu isayo y'ibyaha, maze ampa ubugingo bw'iteka. Sasubiramo. Uwiteka Imana muremyi w'isi n'ijuru yangiriye neza, sinzi uko nabivuga. Yankuye kure mu isayo y'ibyaha, maze ampa ubugingo bw'iteka. Umuco mwinshi wamurikiye ubugingo bwanjye, ankozeho wese pera ko ndahinduka. Naje nzibera mu mahema yiwe, nzamutegereza. Sinzarambirwa. Umuco mwinshi wamurikiye ubugingo bwanjye, ankozeho wese kubera ko ndahinduka. Nanjye nzibera mu mahema yiwe, nzamutegereza, sinzarambirwa. Ambwira ko nkunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri byo nibwira, nzamutegereza, sinzarambirwa. Ambwira ko nkunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri byo nibwira, nzamutegereza, sinzarambirwa. Ambwira ko nkunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri byo nibwira, nzamutegereza, sinzarambirwa. Kuko ukuboko kwiwe kuri njye, sinzakorwa n'isoni habe na rimwe. Andyamisha mu canya cy'ubwatsi bubisi, asubiza mu intege ubugingo bwanjye. Kuko ukuboko kwiwe kuri njye, sinzakorwa n'isoni habe na rimwe. Andyamisha mu canya cy'ubwatsi bubisi, asubiza mu intege mu bugingo bwanjye. Ambwira ko nkunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri byo nibwira, nzamutegereza, sinzarambirwa. Ambwira ko nkunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri byo nibwira, nzamutegereza, sinzarambirwa. Nta bitambo nta n'amagambo yasobanura ishimwe ryanjye, zanye umutima umenetse k'igisobanuro c'amashimwe. Nta bitambo nta n'amagambo yasobanura ishimwe ryanjye, zanye umutima umenetse k'igisobanuro c'amashimwe. Nta bitambo nta n'amagambo yasobanura ishimwe ryanjye, zanye umutima umenetse k'igisobanuro c'amashimwe. Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zacu uzikomereza ku rutare we. Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zacu uzikomereza ku rutare. Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zacu uzikomereza ku rutare we. Uhabwa icubahiro Mana. Namwambata Mwokozi, sitaki kumwacha, kwa kuwa alinifilia na kusifu we Yesu unayenipenda, daima na kushangilia. Namwambata Mwokozi, sitaki kumwacha, kwa kuwa alinifilia. Na kusifu we Yesu unayenipenda, daima na kushangilia. Haleluya Yesu. Zambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Zambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Namwambata Mwokozi, sitaki kumwacha, kwa kuwa alinifilia. Na kusifu we Yesu unayenipenda, daima na kushangilia. Na kusifu we Yesu unayenipenda, daima na kushangilia. Zambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Panapo upendo, panapo upendo, yote ni salama. Panapo upendo, panapo upendo, panapo upendo, yote ni salama. Panapo upendo, uniondolee moyo mgumu, bali unipe moyo, moyo wa upendo. Uniondolee moyo mgumu, bali unipe moyo, moyo wa upendo. Panapo upendo, panapo upendo, yote ni salama. Panapo upendo, panapo upendo, panapo upendo, yote ni salama. Panapo upendo. Cyubahiro ni cyawe Mana. Imana ibahereze umugisha. Bari kumwe nanje Amuru na Dr. Machara. Hanyuma turashimira Kababu Online TV, umuntu mwiza cyane, mushigikire, umuntu mwiza cyane. Nyuma y'iryo ngiryo ngira ngo nyuma y'umuntu kuba mwiza nta bindi bibaho. Kababu turagushimiye cyane, Imana iguhereze umugisha.